ese nge birambabaza. Haleluya, haleluya. Hari ikintu kimbabaza, nitwumva Imana ntitukumve ngo Imana ngo tubyine ngo Imana iraje, tubyine Imana gusa ariko tudafite icyerekezo cy'iyo Mana tugira ute tuvuga. Murabyumva? Gukurikira Yesu ntago byoroshye, ndetse umuririmbyi yavuze ngo harimo indambara n'ibibazo byinshi. Haleluya. Reka mbibwirire iki kintu, mbabwire yuko Imana idakinishwa, itagira ute, mvugire ngo amen. Haleluya. Dufite ikosa rikomeye ryo kwitwa umunyamasengesho, ariko nyamara mu mutima wawe utabihamye. Ukitwa umuririmbyi, ariko ibibazo by'uburirimbyi byaza, ibigeragezo byo mu bwo buririmbyi byaza, ugahita wihakana uburirimbyi. Abanyamasengesho benshi bafite ikibazo cyo kwitwa abanyamasengesho, ariko ibigeragezo byo kugerageza amasengesho yabo ngo birebe aho bahagaze byaza, bakavamo bakajya ku ruhande. Niko byakagombye kuba se? Haleluya. Uyu munsi rero niba wiga ntufate ibyo wiga, ntushobora no kuzabishyira mu bikorwa. Kabiri, niba ubifata muri wowe ntubihereze intego mu buzima bwawe, nawe ubwawe ntuzabigenderaho. Mbese ni nguko navuga ngo gusambana ni icyaha, ariko nge ngajya kugira ute gusambana, kandi namaze kubabwira ko ari iki, birimo birahura n'ibyo ndi kuvuga. Mvugire ngo amen. Ni nguko navuga ngo ndi umunyamasengesho, ariko wanshaka imbuto zo kuba umunyamasengesho ukaburaho nimwe. Mvugire ngo amen. Ukabura imbuto wansoroma kandi nitwa umunyamasengesho, ukabura amasengesho yanjye icyo yamarira abandi ukakibura. Kandi kwitwa umunyamasengesho ni uko ugomba kuba ufite icyo umariye iki, amasengesho yawe akaba agomba kugira imbaraga, akagira icyo gamara mu karere cyangwa mu murenge cyangwa mu mudugudu, abantu bakamenya ko ukorera Imana. Haleluya. Ntago bigombera ngo urumanuzi cyangwa uri iki, icyo usabwa ni ukuba umunyamasengesho kandi ukabihagararamo neza. Mwitwa amazina, ushobora kwitwa izina ariko utajyanye n'iki iryo zina ryawe rivuga. Amen. Tubyumve neza. Mvugire ngo amen. Igihe kirageze ngo tuve mu kwaha kw'abantu bakijijwe twe ngo tubyitirirwe. Ahubwo twe twitwe ko dukijwe. Buriya kuba mufite iwanyu abakire ntago bivuga ko uzaba umukire. Usabwa nawe gushaka uko wiyubakira izina nawe ukazaba iki umukire. Kuba utuye mu banyamasengesho cyangwa usenga n'abantu bafite imbaraga, uvuga ngo Daniel azansengera cyangwa runaka azansengera, ntibivuga ko wowe nawe uri umunyamasengesho usengera iki abandi. Uri mu kwa kuko uri muri groupe ikomeye cyangwa mu itorero rikomeye, ariko we ntabwo ugize ute ukomeye. Gerageza ushake gukomera kwawe, kuko kugendera mu kwa kwani ntibyumvikana. Ibintu byarahindutse. Ntibivuga ko niba uvuka mu bakene nawe uzagumya kuba umukene. Shakisha ukuntu ko wikura mu ngo y'iki y'ubukene. Ibintu turabyumva neza. Haleluya, haleluya. Bura mbona abantu bamwe barangaye ngumva nana batimbura. Ngawe uri kurangazwa n'umwana, uri muri sekesha, uri kwisekesha, nibyo byakuzanye. Amen. Turimo turiga ibintu bikomeye. Ibintu turimo kumva hari na benshi babikeneye, nyamara batigeze babona amahirwe yo kubyumva. Mvugire ngo amen. Ni akenshi gusanga Imana yishura ibintu abantu bakeneye ngo babyumve, hanyuma we wabyumvise ukaho wabiha agaciro gake, nyamara bikenewe cyane. Ariko ngashimira abantu bari kubiha agaciro. Haleluya. Twese ni turi ku rwego rumwe, ntago nubwo twumva kimwe. Hari uwumva ukanya gahita bishyikirana imbaraga, hari n'ubyumva kumva ari disikuru iri gusoma. Ariko reka ngubwire ngo akenshi burya umuntu akizwa n'ikindi atunze mu buzima bwe. Murabyumva? Haleluya. Ni ukuvuga ngo ushobora kubona abandi bahinga wowe ukabareka ugakomeza ibyawe, bazajya gusarura akaba ari gumenya agaciro ko guhinga. Ujana no kumva abantu bumva ibintu bakabishyigikira, nguko Seta beti nari mfite ubwenge, mu byukuri yarigaga ntabwo ubwenge ntabwo yagendaga buvome hara hepfo. Yaragendaga kiga gakurikira gashyiraho umwete. Ubwenge bukagira ute bukaza. Turumvikana.
haleluya. Ariko hari abantu bo biganye bafite ubwenge ariko bapfira ubusa kubera yuko batabigiyemo neza ngo babiha agaciro. Uyu munsi ushobora gusenga ubikunze unabirimo ariko ntubiha agaciro, bikabyara ikibazo cy'uko bitakugirira umumaro. Vugire ngo amen. Rero nta gihombo ngo kuba umunyamasengesho asenga ariko atazi ibyo asenga. Ushobora gusenga imyaka myinshi ariko utagira ahantu urenga. Amen. Twari mu bushobozi tukabona uri hasi, twari mu mwuka tugasanga uri hasi, mbese tugasanga kandi twakonda imyaka wasenze tugasanga ari myinshi ariko twareba icyo wageze usenga tukakibura uko wasenze Imana ubikinisha. Vugire ngo amina. Haleluya. Bugira mugenzi ngo Imana ime imbaraga. Haleluya. Reka mbabwire iki kintu. Mu minsi ishize, haleluya, mu kwezi kwa kabiri nagize yerekwa nguko nabibabwiye. Ntabwo ari bimwe umuntu yigisha apfuye kwikurira mu mutwe ngo umuntu agenda ategura ikibwirizo. Nje ntabwo ari ikibwirizo nagize ute nateguye. Nagize umwanya wo gusenga, nza guhishurirwa n'umwuka w'Imana. Haleluya. Araza nyigisha ibintu bitatu umunyamasengesho akwiriye kugira kimwe ahagarariramo. Haleluya. Niba akeneye kugira icyerekezo akagira kimwe ahitamo. Mvugire ngo amen. Haleluya. Icyambere twize ku kintu cyitwa igisambo. Igisambo nasobanuriwe ko ari umuntu ki? Nasobanuriwe yuko mbibabwira, nababwiye ko ari umuntu uhagaze mu mwanya w'agakiza, mbese akaza gusenga nk'uko abandi bagira ute basenga. Urabyumva? Ariko mu ruhande rwe yabona ibyago bije, we akabyikinga akajya ku ruhande. Amen. Niba haje ibigeragezo bigomba abanyamasengesho ngo bahangane nabyo, we akabyitarura akabivamo, akavuga uti nzagaruka bigize ute bishize. Mwabyumvise? Mbasobanura yuko naje gusobanukirwa n'umugabo w'Imana ko ari wa muntu ushobora kubaza gusenga keneye umugisha ndetse afite n'ibyifuzo atabaza Imana ngo imurengere. Yewe yajya muhungwe, yajya kurya Yakobo, yajya ku duti tubiri na za Kanyarira yagerayo, ariko agambiriye ko Imana imutabara gusa. Turabyumvikana? Mvugire ngo amen. Ariko akageraho ari busengere, yakumva ko ari ibyago bishobora kuhaba, cyangwa ari kwasengera mu buryo butemewe cyangwa se mu buryo bugoye, naho yaba yabibwiwe n'Imana cyangwa ari kubona ko biri ngombwa, agasenga ariko kuvuga nti iyo ngira amahirwe n'irisengesho ry'uyu munsi ngaricyura. Mbese agasenga ari gutitira muri afite ubwoba, asenga Imana ariko afite ubwoba ngaho Imana idashoboye byose. Mu yandi magambo birutwa nuko atakagombye kuba yaje agasengera mu rugo ko yari afite ikibazo cy'uko arahagirira ikibazo. Murabyumva? Bivuze ngo igisambo ni wa muntu ukeneye ibyiza by'Imana ariko adakeneye kure akarengane kabyo. Vugire ngo amen. Akeneye ibyiza ariko atavunikiye. Mbese kuvunika nibiza warabyikinga, ariko nimugeraho kujya kwakira ibyiza nawe ajye kugira ute kwakira. Bivuzwe ngo ni igisambo. Uyu muntu ashobora agereranwa, tubishyire mu kigereranyo, ageranya n'umuntu ushobora kuza mu iterana akabimenyera akavuga ni ngenzi ajya njyayo bari guhimbaza, mbese niba azi ko bahimbaza bagahanura akavuga ni nzajyayo bahimbaje bamanurire nongere ngo meze gahunda zanjye. Urabyumva neza? Amen. Niba azi ko Imana imanuka mwivuga utavuga ati nzajya nzari uko bagiye kuvuga ubutumwa kuko barambwira ku byanjye nongere mbone ngira ute ngende. Mbese uyu muntu mu mibero ye y'agakiza, mbese abona iby'Imana asa n'ubyibye, ntabwo azi kubiharanira. Haleluya. Ngo ahagarare ku Mana ye, mbese abe ng'umuntu wumva ko ashobora kubona ibintu abikoreye. We ayumva yabibona ahubwo asa n'ubiboneye ubusa.
atavunitse atarushye. Haleluya, haleluya. Aba bantu rimwe na rimwe mu mwuka bijya bibakundira, ariko iyo bageze mu bibananiza kugira ngo bageragezwe, aba bantu bahita babivamo, kuko ni ibisambo mu buryo bw'umwuka baribana, ni abantu baza kwiba iby'Imana. Haleluya, haleluya. Ntibashaka kurengana, ntibashaka ikintu cyose kibagerageza, bo bashaka ibyiza batageragejwe. Kabiri, tuvuga ku muntu witwa ikihebe. Ikihebe mu isi yo mu mwuka, ubwo turimo turavuga mu isi yo mu mwuka, twavuye mu mubiri. Aba bantu mu mubiri tuzi ko ari abantu babi, ariko mu mwuka naze gusobanurirwa aba bantu mu gakiza icyo bashatse kugira ute kuvuga. Aba bantu iyo bari mu gakiza basobanura. Niyo mpamvu mu mwuka abantu ntabwo turi ku rugero rumwe. Murabyumva? Ntabwo turi ku rugero rumwe. Hari umuntu wemera guhagarara akaba yakwemera no kwitanga kubera ko urugero ariho ashikiriye imbaraga zikomeye, cyangwa umutima ufite kwizera gukomeye. Ibi bintu, iyi myemerere cyangwa izi mbaraga z'Imana zituye muri twe, usabwa gusaba imbaraga zikomeye ziri ku rwego rusumbiza abandi. Haleluya. Niba ngo ari ukuntu abantu baza, Mana ngusabye imbaraga, ariko ntamenye imbaraga ari gusaba ibyari byo. Si imbaraga uri gusaba n'ibitoke n'ibijumba. Saba imbaraga, usaba imbaraga uvuge ndashaka gukomera muri uru rwego. Vugire ngo amen. Akosaba imbaraga ukayo imbaraga ugahora usaba imbaraga gusa, ariko utazi ibyo urimo. Imbaraga ni ibiki? Usabwa gusaba imbaraga bitewe n'igipimo ugezeho, abantu ingene imbaraga zinganuke. Haleluya, haleluya. Buriya mu buryo bw'abanyamasengesho turimo ibice bitandukanye. Imbaraga zacu zigiye zitandukanye ng'amasikari yazamutse. Vugire ngo amen. Haleluya, amen. Noneho ikihebe ni wa munyamasengesho, ubwo turi ku cya kabiri, ugeze ku rwego rwo kuba mu ruhande rwe, yaramaze kwihebera Imana. Haleluya. Yaramaze kwihebera Imana, akorera, akumva ko mu bibaho n'ibizabaho ndakirute Imana ye. Mbese ku buryo yumva mu buzima bwe Imana ari nini muri we, ku buryo yumva nta bundi buzima yaba adatunze Imana. Haleluya. Ikindi, iyo yumvamo mu buzima bwe bwa buri munsi kumva icyamuhagarika kubaha Imana cyangwa gusenga kitabaho, nawe cyabaho wakumva yakwiyemeza kwakira ingaruka zacyo, ariko akabana n'iki n'Imana. Mvugire ngo amen. Ndi kuri ibyo mu buhamya nabahaye, muribuka ko nabahaye ubuhamya njya guca mu ishuri Imana ari kunjishamo kugira ngo irebe ko nshobora kubasha kwikura neza. Naje kugirana ikibazo no mu rugo. Mvugire ngo amen. Bara nta kintu gikomeye ng'umubyeyi wawe. Nta n'umuntu wakunda ng'umubyeyi. Ushobora kugira umuntu uzakunda kuruta umubyeyi wawe, ariko yuri umwana cyangwa uri mutoya cyangwa wabana mukuru, umubyeyi arakomeye. Burya mujye mwubaha ababyeyi. Vugire ngo amen. Haleluya. Njyewe iwacu nabo barangize mu gakiza, bangira mu gakiza bananyinginga ndakizwa. Ngezemo umwuka w'Imana aramfata. Amen. Atangira kuntoranyiriza kugira ibyo ngora, ku buryo nabwira ko nari umurimbyi muri korari, ndetse ndi na perezida wa korari. Ikindi, haleluya, nari umuntu ushobora kuba muri njyewe nasiba ibintu bigapfa, mbese kuraje zikagira ute ntizibone. Kuko iyo twabaga twasenze icyumba, mu gukaraga ingoma narazijyaga ngazikaraga rwose, umwuka akamanuka. Buri muntu agira umuhamagaro we n'icyo akora rwose. Impano yawe ishobora gufasha iz'abandi. Mbese dufatanye kugira ngo impano zacu zubahe Imana, hanyuma abantu babone umugisha, kubera ko twarushijeho gusengera mu bumwe. Haleluya. None uwo muhamagaro unjemo, iwacu baramubwira nti ntibishoboka. Turi ku jambo ryitwa ikihebe. Vugire ngo amen. Barambwira nti niba utemeye gusenga rimwe mu cyumweru, ubwo ushaka ahandi hantu ujye. Mvugire ngo amen. None umwuka njyewe ambata gusenga kabiri mu cyumweru. Ngabye none mwampabariye, niba ari akazi nzajya ngora ngengajya ngakora mu yindi minsi, ariko kabiri ngagasenga. Ko biri ngombwa ko kuwa kabiri no kuwa gatanu ntabura gusenga. Amen.
bivuze ngo ni umwuka wari uri muri nge. Barangira ngo hoya niyo kabaho kadabaho katagira ute ugomba gusenga rimwe. Murabyumva? Ubwo babantu bambwiye ngo ngiye gukizwa nibo bambaye bambere n'ikibazo cyo gutuma umuhamagaro wanjye ugira ute ugira ikibazo. Muranyumvira? Mvugire ngo amen. Munsi umwe twari dufite amasengesho bituratangira kuwa mbere tukasoza kuwa kabiri. Umunsi wa kuwa mbere ngiye kujya gusenga barambwira ngo nujyayo ntutahe. Ndanye ndavuga ni rero ntabwo nakumvira undi muntu kurutima ababyeyi banje, reka mumvi. Uwo munsi nirwanye nabo turakora banshakira n'akazi ndakora. Mvugire ngo amen. Amen. Ariko umunsi ndagiye gusenga amasengesho nyakora mu rugo. Ngeze nijoro mwuka w'Imana aransanga. Mvugire ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amaze kunsanga ngiye kubona mbona abantu imbaraga zirabamanukiye. Icyanangaje nuko muri abo bantu imbaraga zamanukiye ngiye sinari ndimo kandi twe tumaranye igihe turi gusenga. Ngibibona mwiyerekwa cya mu nzozi zanjye ntago nerekwaga ari zari inzozi. None ngejo guko nabibonye abantu bose bari bakiriye izindi imbaraga zitandukanye. Bantu bakira imbaraga nge ndagize ute ndateranye. Kandi uwo munsi nasibye ndi kwicira urubanza bati ngeyo cyandorere nanga kujyayo kubwo kumvira ababyeyi cyane, ariko umwuka ngiye yari tari kunyemeza gusiba. Vugira ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Icyo gihe byanguruye gufata umwanzuro kuvuga ngo ngiye gusenga Imana niba ari iminsi 2 ubwo bemere ko nzajya nyisenga nibatabyemera ubwo banyemere bajye bamba akazi ngakore mbere y'igihe cyangwa nibyanga ubwo nta kundi kimana ishaka bari cyo kizagira ute kizaba, ariko igihe cyanjye ntabwo nzakica. Vugira ngo amen. Amen. Murumva umwanzuro nari mfashe ndasenga. Senze twongera dukora andi masengesho y'ukwezi gukurikira. Bamenya ko garahaba baramyana uyu munsi ntori bugeyo. Amen. Amen. Nujyayo ubwo ntutahe. Gisubizo nujyayo ntugire ute nakora iki icyangombwa nuko utarajyayo kugira ute gusenga. Ndabona none nta kundi. Nicaye numva ijwi ranyibwiye nduri kwibuka ibyo wiyemeje wasiba gusenga. Kandi ubwo uri gusaba imbaraga. Haleluya. Amen. Ndangije maze kubyibuka mbonye bagenda abantu siko ndakindi nakora ndakaraba nanjye njya kugira ute gusenga. Ndasenga maze iminsi 2 ngarutse ku munsi wa kabiri hari kwa kabiri ngeze mu rugo barambwira numva rero nta bagabo 2 mu nzu. Ubwo ni papa wabivuze. Ahubwo shakisha ukuntu bigenza tukoroheranye. Yarafashe n'agapanga mu ndoki. Burara ukuntu umuntu akubwira ibintu rwose ukavuga uti rwose ndi wirushye ahubwo ndagenda neza nda kibazo kigize ute kihaba. Reka mbabwire turi ku jambo kuba ikihebe. Ngeze kukugeragerezwa amasengesho yanjye. Ese ndasenga koko? Haleluya. Ese ari Imana n'ibindi bintu ikiri ku mwanya wa mbere ni ikihe? Ubwo nagomba kugaragaza icyari cyo. Vugire ngo amen. Handi ugeragezwa n'Imana. Buriya ugeragezwa Imana yemeye kuca muri ibyo bigeragezo. Buriya nta kigu abantu bose nta nubwo babazi kuri kugeragezwa. Murabyumva? Babona ari ubuzima busanzwe. Nyamara uri mu ntambara zikomeye. Mvugire ngo amen. Kandi amanota yanyu kangubwire ayo uri kwikorera bari kugenda yandikwa ariko utagize ute utabizi. Mvugire ngo amen. Ntago ariko bari kugenda yandikwa kugira ngo barebe ugukomera kufite muri wowe. Haleluya, haleluya. Noneho ndangije noneho mva rero nta bagabo 2 mu nzu. None hitamo. Amen. Ntago ngeneye ko winjira aha shaka ahantu werekeza. Cyangwa se niba ushaka kundwanya umbwire nitabara gapanga kari mu ndoki. Haleluya. Ndavuga ahubwo ikiza nuko bimbwiye yakirikara ubwo ni mu mutima narate mbaye ngiye tingwino yikirinya ndo yanda kibazo ndagenda urya vuga ndinjira mu nza kana kangubita. Haleluya. Zikobise urakangubwira ugomba no gusenga ukagira ubwenge ariko ubwenge ndibukubuza kubaha iki mvugire ngo amen. Hano babyitiranya ngo Imana yavuze ngo tugira ubwenge ukabugira usuzugura iki ariko se bihuriye ubwenge nagize navuze ndinjira mu nzu bite nuko bashaka kwafita umurinya buriya satani yagusabye cyangwa Imana ashatse kugeragezwa buri ishakisha uburyo bwose bushoboka kugira ngo yemere kubicamo. Vugire ngo amen.
yagombaga no kuwundimbura da, kangubita akamatira wenda ijigo rigahengama cyangwa agendana n'umubyimba natubutse kandi nagomba kugenda ndamahoro. Haleluya. Inzara iri kundya amazi iminsi 2 najya no mu ngoni senga bivamo narasimbutse ndigendera njya ku muturage n'abati ndashaka ndeba ahantu mba nga saa 3 njya ahantu mbwira umuntu ndashaka ko muncumbikira havutse akabazo ni sawa mu bigo byagiye ute nawe yatoya nta kibazo yari inshuti yanjye twarasenganaga twe twanasenga. Amen. Amen. None ubwo ndaryama nikuramo puresha. Haleluya. Ariko nagiyeyo maze gusenga Imana abantu napfukamye mu gahuru mbwira Imana ni Imana ibi bintu bimbayeho kuko nagiye gusenga kandi no wamase umwuka we yambase konjayo none ndagusa niba ari kushaka ko biba ndabyakiriye ariko Mana undwanirire kandi umbe hafi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndangije nari mfite ikintu cy'ikiniga n'akababaro gakomeye mazi iminsi 2 ndarya ngiye kuburara konya kwa ijoro rya 3 ikindi mu rugo baranyanze suko nakoze ikoza cyangwa ari ibyaha nakoze Mana mbizize ndi gusenga. Ndangije ndirira aho hantu ngiye nyine ng'iminota 20 amarira yanjye ndayarira amaso yanjye akamutse mbona ndagenda. Amen. Ndavuga ni nagenda ngigenda numvise ijwi rikungira ngo humura. Amen. Numva ijwi rirampumurije numva ndatuje ndabyakiriye byakira ko bibayeho ubwo ntago rimbumuje ngo bivuye ubwo ririmbaye gutuza ko byakira. Haleluya. Amen. Ndagenda ngumaho nabaye mu buzima bwa mezi 3 ndaba mu rugo njya ruko nakoteje ndumwana ufite imyaka 16 ngajya ndarya ruko ngize ute nkoteje. Urumva ishuri natangiye ndi muto nge natangiye ishuri ndi muto ry'umwuka. Amen. Nageragejwe ndi muto kuko nari natangiranye n'Imana gusenga muri mfite imyaka manza ari 12 no natangiye kwiyumvamo kubana n'iki ariko mfata umwanzuro byanyabyo mfite 16 no natangiye kumva ko ngomba kugira ute gusenga 17 mbita ndangira kugira ute kugeragezwa bikomeye ndi kwinjira mu mwaka 17. Izo ndambara zirwana amezi 3 nabayondya bimvunye nakoteje nagize ute nabandi atanze amafaranga bakangondororera ngazishyura gaba menje ndi n'uyu munsi ndurari. Haleluya. Nabo n'igiceri ndi mbereza yanjye rero sinakwishyuriye se turi kurya vugira ngo amen. Ariko wumvisha ubuzima kurya ruko wagize ute wakoteje. Ndangije ngomya ndasenga ariko niko imbaraga zari ziri kuza muri iryo gihe buriya agira kugeragezwa n'Imana. Imana ishaka kugeragezwa buriya urageragezwa imbaraga zikaza nari nyinshi. Haleluya. Imbaraga ziraza icyo gihe ndangira nderekwa ngira imbaraga numva ziri kuza mvugire ngo amina. Ndasenga ngaya numva imbaraga zirone ngumva ngavande Imana ishimye nabonye ubwiza none nasenga nakane ngumva n'umunyenga wabate ahubwo nacitse kwicumu. Haleluya. Kuko hari imbaraga bya mugenzi ngo hari imbaraga z'Imana. Mubwire ngo ntukazikinishe. Haleluya. Ibyo birangiye muri iyo sase nibwo naje gucamu muri egizame y'icyo kiragezo mu mamumwe nagiye gusenga muri Muhungwe ndi ku musozi ndimo ndasenga ngiye natagurutse mu rugo saa 10 aho hantu duhagurutse turi babiri umugore umwe asigara ari kuvuga ngo Muhawe anjyanye bakure y'umuceri. Icyo gihe banzi kuzina Muhawe ntabwo naye ndanabatizwa ngo nitwe Daniel habwa Imana yambira indizi bazi ko ndi Muhawe anjyanye bakure y'umuceri wo kwa runaka. Inguri ramamara ukuntu najyanye bakore yiki ngo nagiye kuyitekera ngo iyo twagiye gusanga inzara yatwishe ngo nayibye twagiye kwita cyangwa twagiye tuyiriye. Uri ko byumva ariko uzingukiragezo gitinda gufata cyarafashe neza rwose pe kirafata kwakunda utera sima amasaha 3 bajya gukora kumvira gukomera cyarafashe neza nataje nabati mbemwe wowe kugenda wibye bingana gutyo
ibikisi ngumva ngo arijijisha abantu bose baranyomoza ndavuga ndariko mana nakumira numva umutima urandi neza byagiye ute kandi icyo gihe nagiye gusenga nta n'iki Imana yigeze imbwira kuko nari ndi kugeragezwa n'iki gusa Imana mwemwe ngo humura ndi kumwe nawe mu bintu yambwira ngo mbumure ntabwo Imana yigeraga imbwira ibintu birenze mvugire ngo amen ariko kuko nayikundaga sinayigondoza ngo imbwire ahubwo ngiye nabwira Imana ndi uko ushaka bariko bigira ute kuko ni namaze guhitamo kuyuba turi ku kintu cya kabiri cyitwa kugira ute ikihebe haleluya haleluya nani namaze kwihebera iki Imana ubwo ngo we ibyakore umuceri muvuye kuyiteka niki numva byafashe ku buryo baramwira simbakane ngaceceka bati none se ndakundi none se nabigenza ute haleluya ngumva buri ari ukuntu umuntu yuri mu kigeragezo umuntu akubwira ikintu nubwo yaba kitari cyo mbese ukumva nta bisobanuro wagitanga kuko wumvaga kiri kugufata neza kandi nda nicyo wagize ute mbese niba uri umukobwa bati wakuyemo inda kandi nda niyo wigeze utwite utanazi no kubikora uko babikora turabyumvikana bikagufata ukumva birimo birafata neza kandi nda nicyo wabihakana haleluya ukabyakira uko ariko icyo nugitwaramo neza mu bigeragezo byawe niko uzagenda utera imbere buriya ku munyamasengesho ndababwira aka kantu nyuma ndangije isomo mvugire ngo amen ndangije Imana hashize ukwezi kumwe kundi kwa kane niko Imana yambwiye ijwi riramanukira rirambwira Imana iranyisangira mvugire ngo amen ijwi rirambwira ngo kubera yuko wagize kwihangana mu byo wageragejwe twongeye tugusubije agaciro uyu munsi utsindiye ubwigenge wemerewe gusenga noneho kubera yuko noneho wabihataniye kandi wagaragaje ko bikunze haleluya ariko wabyumvise none nemerewe gusenga Imana yanjye nakavuyo nijoro kumanwa mbese ndabitsindiye vugire ngo amena haleluya ubwo nzindiye gusenga uvuze ngo nabaye ikihebe nashatse kuba ikihebe mbigezeho ubu Imana yanjye maze kuyihebera haleluya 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 ubwo bivuzwe ngo ingarukiye aho sinababwira byinshi birenze ariko ubwo aho nari mbitsindiye kuba ikihebero ni iki nashaka kubasobanurira ko ari igihe cyo kwemerera Imana mu buzima bwawe byaba bikomeye cyangwa ibyoroheje bikaba bitagomba gukura kuki ku Mana vugire ngo amen ukayikomeraho ukayikomezaho izina ry'Imana rigahabwa iki mbese byaba bikomeye byaba byoroheje ukemera kubyakira mbese naho byaba biguhata kuyireka ukabyikiza ariko ntubikomeze kuko Imana yawe wamaze kuyihebera ikihebe mu buryo bw'umwuka nasobanuye ko ari ukwihebera Imana mu buryo bwo gukorera Imana ukaba waramaze kuyakira neza haleluya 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 dusomye muri Imana yagiye imbwira imirongo itandukanye abantu bagiye ibintu byagiye bihurirana kugira ngo bigaragare icyo cyebe bishigikira icyo cyebe cyangwa umuntu wihebeye Imana nasanze Yohana kugira ngo yemere ko amuteka mu ngunguru y'amavuta nuko akenshi yarakomeje guhangana no kwemera Imana haleluya no kuyubaha ariko hari abatabishaka nyamara yaza kubirekana cyo bagomba kumutwara ariko kuyabigumyemo baramurwanya kugira ngo amen ba Petero burya nta kindi bazaga babuzaga kuvuga uwo Yesu ariko ko bari baramwiyebeye baramushikira bagumya baramuvuga kuko yaramaze kubaha iki Imana haleluya amen ba Paulo nabo nuko bakomeje guhamya Imana kuko umuntu Imana yamaze gufata iyo yamaze gufata ingingo ya nyayo ntabwo ushobora abaya ikihebe bamaze kuba ikihebe vugira ngo amen iyo wamaze kwihebera Imana nukuvuga ngo ubugeze ku mwanya ukomeye oh haleluya amen haleluya haleluya ubushobozi ntabwo ari amafaranga sumba utunzi siki si ibyo biguhesha kuba ikihebe ahubwo igejeje kuba ikihebe no kugira umutima muri wowe uhamya Imana uri ku rwego rukomeye ukagira n'intego vugira ngo amen ku buryo byagenda gute intego yawe ugira ute urayikomeza icyo gihe uba warihebeye iki haleluya amen gatatu twageze ku mwiyahuzi umwiyahuzi ni muntu ki haleluya mu buryo bw'umwuka Imana yanshushanyirije ifoto niyo ngiye kubabwiraho kuri icyo kintu cya gatatu
naje kwibona nibona ndi ahantu muri stade, vugira ngo amen. Iyo stade ngimara kuyicaramo nari nyirimo ndi njyenyine, ariko ngoswe n'abantu bafite ibifaro ku buryo byageranwa naho bipaparitse, ariko ari njyewe byose bihanze amaso ng'umuntu, haleluya, ng'umuntu w'umwanzi cyangwa umuntu ugambiriye kubagirira nabi, mbese banyiteguye n'ibifaro byabo byose, vugira ngo amen. Hari mashini gani, hari burende, murabyumva, imbunda z'amoko atandukanye zari zihari, vugira ngo amen. Ndangije numva ijwi rirambwiye muri njye ahantu nari mbagaze ku gasikariye, barangije ijuru numva ijwi riturutse mu ijuru rambwiye ngo uyu mwanya igihe kirageze ngo uhamye iki kurimo, amen. Upfe ku bwacyo cyangwa ubeho ku bwacyo, mvugire ngo amen, haleluya. Uragihamya wemere gupfa ku bwacyo cyangwa se ubeho ku bwacyo. Mu yandi magambo ni ibintu ngomba kwizera, nemere ndapfa kubw'ibi bintu cyangwa ndakira kubw'ibi bintu. Bivuze ngo gukira kwabyo nta kindi gisubizo cyari gihari, nagombaga kwemera ko mbihakanye ngakira. Turabyumvikana, nakwemera ko mbihakanye mbivuyemo bakandeka ati noneho ngakira, cyangwa se ngabyemera ndita mbese nzi neza ko no gupfa ngomba kugira ute, kuko urabona indwaro zari zigize ute zihari. Haleluya, haleluya. Umuntu wari muri mashini gani, kuri mashini gani anyerekezaho imbunda. Umuntu wari kuri burende yari ifite umunwa munini, ngiye kubona mbona kirikase neza, mbona banyerekejeho umuntu. Muranyumvira? Mbona igipimo kirimo kirabarira ku mutima neza, ari ukuntu bapima igipimo nawe ukabyiyumvamo rwose ku rupfu rwaje. Nge nabona igipimo bagipimye, ngabona akantu kari kunzungurukaho k'umutuku, amen. Ngabona hano hose banyesanye, mbese haleluya. Hasigaye kuvuga ngo babuhe rimwe mbubucece. Hari ukuntu rwose ubucece ndumenye ko yigeze kubaho n'umuntu, mbese ugataragurika kabanga ifuba bese irimo kutumuka hejuru, wabona hano yaguye hekada, ubona nyine no atumuka nyinshi, uhagaze hejuru ukayimena, ndekereza ko iyagera hasi irunze ninge, amen. Noneho ngira aho ngaho numva ijwi muri nge riraje, ndavuga muri nge numva umutima unyemeza kutahakana Imana yanjye, haleluya. Nayo ndimo nsobanurirwa iki umwiyahuzi uwariwe. Numva umutima wanjye urakomeye ku buryo ndashobora kwihakana iki Imana. Ndavuga ninyihakana niho hahandi nshobora gupfa, kandi ninanyihamya ntacyo nindamuka mvuye nge Imana izanyakira, niko nabyiyumvisemo. Ariko ndavuga mu mutima wanjye urambwira ati ariko ko hariho byinshi ukigomba gukora, ugomba gupfa koko, niko umutima wanjye wanyemeza. Ndabanda ariko se mbita numva ijwi, none ngibyiyumvamo numva umuntu umwe wari uri muri burenda arambwiye ngo vuga ijambo rya nyuma kuko urupfu rwawe rurageze, igihe cyawe cyo gupfa kigize ute kirage. Numva kabisa arayihindukije, numva kabisa ko isasu ririmo riteguye, numva abandi barakuruye, numva imbunda, numva ambayinga, numva bariteguye neza, bazishyize ku murongo. Ahantu narindi nababwiye ngo umva ikintu nababwiye, narabwiye ntumva ibyo ngora mbikorera Imana nzagumya kubikora, haleluya. Uyu mwanya nshobora kuba ngiye kuzira ko ngora ibyiza cyangwa ngorera Imana nsenga Imana, kuko ndi hano nta mpamvu nzi yatuma ndaha ngaha y'icyaha, ahubwo ndi hano kubera ko nahisemo iki Imana. Niko nasubije, haleluya. Ndabwira numva uyu mwanya naho napfa njyewe ntabwo niteguye ko ndi bupfe, kuko ndacyafite byinshi byo gukorera Imana yanjye, haleluya. None rero nindamuka mvuye haravuka undi muntu undusha gukomera, undusha imbaraga, nzagumya kuba mu mitima y'abantu ibyo nababwiye bikomeza kwera imbuto, bakomeza kubigenderamo kugeza igihe uravuka azansimburira agacumburiraho naringejeje.
ndabwira ngo kandi ntabwo imana ipfa, kuko ngewe ntabwo imana ngo rero ipfa, iri muri nge kuba idapfa. rero nzagumya kuba mu mitima y'abantu imana, kuko ariyo iri muri nge. Haleluya. Donc naberekaga ko imana idapfa kandi ko ari iri hehe, iri muri nge. Bereka ko nge nimpfa imana yiragira ute, irasigara. Ishobora guhita itoranya undi muntu ikoreramo agakomeza ibyo nagombaga kugira ute, gukora. Mvugire ngo amina. Nongera ndabwira ndati uyu mwanya ntabwo mushobora kunyica. Numva ukwizera kwanjye ngivuga ijambo numva kurazamutse. Mvugire ngo amina. Bagitegereje kumva irindi mvuga, nabwira ndi ngewe uyu mwanya ntabwo nizeye ko ndapfa. Mvugire ngo amina. Haleluya, haleluya. Kuko ngiye gupfa kwanjye ntabwo umuntu ugomba kunsimbura yari yaboneka. Ngomba gukomeza kubaho kugeza igihe umuntu ugomba kunsimbura azabonekera. Haleluya. Kuko ibyo ngora biracyafite igihe kinini cyo gukorwa. Mvugire ngo amena. Haleluya, haleluya. Ngivuga iryo jambo nagiye kumva ijwi rikomeye rirambwira ngo noneho uyu mwanya hari ubutabazi ntanze. Haleluya. Bakimara kuvuga ngo hari ubutabazi, nari nizeye ko nagira ute, napfa. Ariko ngumva ko nimpfa ndapfa mu buryo bw'umubiri, ariko mu mwuka ngakomeza kubana n'iki, n'abantu. Haleluya. Ngakomeza kubana n'abantu ngakora ibyo nakora, kuko navuga ngo ntabwo nasiga abantu bakeneye imana kandi ndawundi wo gukora ibyo ngomba gukora. Ndagumya kuba muri bo mu buryo bw'umwuka. Bivuze ngo ndapfa ku mubiri, mu buryo bw'umwuka ndasaba kubana nabo kugeza igihe hazavukira undi uzansimbura ngabona ngagenda. Wumvisha ukwizera nari mfite muri nje. Mvugire ngo amina. Haleluya, haleluya. Ngiraho numva ijwi ngo habonetse ubutabazi. Ubutabazi kiyona nagiye kora numva inyuma hakubiseyo ikintu cy'urusaku, ngiye kona mbona bahindukije bya bifara. Bakibihindukiza nagiye kumva umuntu aranyanga ngo hagarara hejuru. Hari ahantu hari sikariye zizamutse nzizamukaho, mbagara hejuru neza ku buryo hasi hari kure, kugira ngo ngere hasi. Kwa byari bigeranwa no kuba wafata etaje ngeshanu, inzu eshanu zigerekeranye. Amen. Mubona etaje uko zipanze. Nayindi ngo hejuru yaho noneho mvuye ku masikariye hasi ibifaro byari biriho. Barambwira ngo ikingenzi kugira ngo ibi bintu turagutabaye, ariko ukeneye ahangaha kuba wasimbuka ukarokoka. Ukagira ute? Simbuka ahangaha wapfa hogira ngo wicwe n'abanzi bawe. Mvugire ngo amena. Hogira ngo wicwe n'abantu tugutabaye ko batakwica, hitamo gupfa ariko udahuye mu maboko yabo. Wabyumvise? Mvugire ngo amena. Umva ikindi kintu cyahabaye gikomeye, turi ku jambo ryitwa iki? Umwiyahuzi. Mvugire ngo amena. Nage numva icyo bakingeze mu mubiri, numva ko ubundi ko narindorotse upfa, ariko ko nangiye kugira ute. Uru ni urwego rw'umuntu wageze ku rwego kuba ikihebe, ahora aca mu bintu. Wageze urwego kuba umwiyahuzi, ahora aca mu bintu bimwereka gupfa gusa, bimwereka ko agomba gupfa, ariko akaba ashobora kubirokoka kubera yuko igihe cye kitaragera cyo kugira ute, cyo gupfa. Bivuze ngo ntabwo abari buriho, abari imana iri muri we. Waba yaramaze gupfa mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umubiri, abasigaranye uburyo bw'umwuka bwo kubaho. Haleluya. Abariho mu buryo bw'umwuka, ku buryo mu buryo bw'umubiri ntabariho. Nuvuga ngo abariho kugira ngo afashe abandi gusa. Murabyumva? Abariho kugira ngo afashe abandi gusa, we nta bintu byinshi abafite, kuko baramaze kumva ari umwiyahuzi, nta mishinga yinda ko ikomeye abafite. Haleluya. Abaramaze kuba ariho ari igikoresho cy'Imana gusa, mbese wakora ikimana ishaka gusa, atitaye ngo ndapfa. Mbese urupfu aba yaramaze kurubona mu maso ye, yumva gupfa atari uriho, yaramaze gupfa, ahubwo ari Kristo uri muri we. Haleluya. Abafite igice gikomeye, hagaze mu mbaraga z'abantu bariho n'abatariho. Haleluya. Haleluya. Kurya mu mwuka yo yisanze mu bantu batariho, yiyumvamo ko imbere y'Imana afiteho umwanya. Mvugire ngo amen. Kavandi sani sampfuye ntacyo bintwaye. Amen. Ariko ibyo ababifite mwindego kuko yubaha iki? Abayumva Kristo ari uri muri abakora iby'Imana igize ute ishaka. Cyangwa abandi naniho ndimo ninangumya ko muri iyi si nzagumya gukora ibyiza birenzeho. Bivuze ngo iki Imana ishaka kumbitiramo abari kigira ute ikora.
mvugire ngo amen. Haleluya. Ndaho niyumvishemo gusimbuka n'abandi ndanapfa, ariko ngira aho ngaho nuyumvamo gukomera ndavana, ariko ubundi se ubundi nari mvuye nishwe n'abantu ndi guhamya Imana, mvugire ngo amen. None ubutazabonetse kandi sindi buca imbere zabo kandi berekeje imbere n'inziriri iyo hano wowe nyine ndi busimbuke ngabangize ute jitse, kandi ubwo nabwo nimpfa ubundi ni bibiri, ndavuga nti nimpfa ubwo ndaba mvuye kubw'Imana yanjye. Haleluya. Kandi nindokoka ubwo ndaba ndokotwe nuko Imana yavuganye nanjye, cyangwa se ishaka ko ngomeza kugira ibindi ngora. Okay, ndabyakira mbitamye bavani ngiye gusimbuka. Narahumirije ngiye ndavangu ngihuma ndavango Mana ubushake bwawe ari bwo bugaragara. Haleluya. Bize ngo nari niyambuye imbaraga zanjye z'ubwenge n'ubuzima bwanjye, ndavango imbaraga zawe arizo zigira ute zigaragara. Haleluya, haleluya. Ndijugunya ndasimbuka ngiye kugera ku butaka. Haleluya, haleluya. Nagiye kwiyumvamo yumva ijwi rivuga ngo umutaka. Ijwi ryitwa iki? Numvize ngo umutaka. Mvugire ngo amen. Ngikimara kwiyumva ijwi ngo umutaka, nagiye kumva numva umuyaga uramfasha urambushye, ukimba numva ngo ndangiye ng'amaguru, ngiye kumva ndambura amaboko gutya ngo manuka nitonze. Mvugire ngo amen. Numva ndi kumanuka nitonze ng'umuyaga nguhagaze gwamfashe gwandangiriye, ngiye kugera hasi namanutse hasi ngandagira hasi, numva ndi gumuntu uturutse hafi horoheje. Nyamara naturutse hejuru naturutse hejuru ndi kumanuka vuba cyane, nakiriye ko numva ngo ubushake bw'Imana bari bwo bugira ute. Mbese nari ndi kumva ubwo ndakiriho. Haleluya. Ngeze hasi numva ndiho, numva umuyaga wasanye n'undangira, sinzi ukuntu numvise nakandagiye hasi ndambuye ibiganza. Numvise ngo umutaka ndambuye ibiganza, numva umuyaga wamfashe. Mvugire ngo amen. Ndamanuka numva ngeze hasi. Haleluya, haleluya. Nuko ngimara kuvayo, ngimara kurangiza nahise mva mwiryo yerekwa nari ndimo, numva ijwi rirambwiye ngo ngwiriye kubwira abantu bakakira imbaraga za nyazo, aho kugendera ku bandi, nyamara imbaraga zabari ngeye. Mvugire ngo amen. Haleluya. Mbwirwa ko abantu bakwiye gukomera mu mitima yabo, bagakomera bagahamya Imana nguko bayakiriye. Mvugire ngo amen. Twakiriye Imana y'imbaraga nyinshi, ndetse ni Imana ifite ubushobozi, ariko abantu siko babyakiranye imbaraga. Uyu munsi murasabwa gukomera mu mbaraga z'iki z'Imana. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ibi bintu ndimo mbabwira bikenewe n'abantu benshi. Mvugire ngo amen. Ari mwe muri kunyumva ndetse n'abazanyumva, ibi bintu birakenewe. Kuko abantu barasenga ariko bakaguma mu cyubahiro batazi, bakaguma mu mbaraga batazi. Uyu munsi ndagushishikariza, haleluya, ari wowe ndetse n'abandi bantu batandukanye, kugira ngo ugende mu buzima bwawe wumva ko ukwiriye guharanira gukomera kuruta uko ubitekereza. Mvugire ngo amen. Mvugire ngo amen. Nararangije rero, mvuye muri iyo sase, ndangije ijwi nye abantu mbona myerekwa abantu batandukanye mu buryo butandukanye, n'inshingano bafite n'uburyo bagiye bazitwaramo. Mvugire ngo amen. Sanga hari umuntu uri ku rwego rwo kuba ikihebe, atarigeze gukora iby'ubwihebe ngo agaragaze imbaraga z'Imana igihe Imana yari imukeneye ko abigaragaza. Mvugire ngo amen. Imana ibashyira igipimo abo byihebe, barangije uwo bariho bahita babija batoya, ntabwo ngiye kwiteranya, ntabwo ngiye kugira ikibazo, baramira ubuzima bwabo, barangije bava mu nshingano z'Imana, bakora ibyo bishakiye, ahubwo batangira kuvuga ngo Imana Imana ngo yarabatereranye, ngo Imana ngo yanze ngo umurimo wayo, ngo Imana ntigikora. Mbese babyakira nabi, nyamara kandi Imana yari ishaka kugira ngo bagaragaze abo bari bo, ndetse bagaragaze n'icyo yabahamagariye. Mvugire ngo amen. Bamwe muri abo bari bafite imodoka batunze ku bw'imvugo y'Imana, bandi bari bafite amafaranga y'Imana yabaye kubera imbaraga zayo. Abo bose abandi bari bafite ubuzima bwiza babukesha imbaraga, abandi bakora ibitangaza bitandukanye, ariko Imana igeze aho bapimira ngo irebe ko bayihebeye koko, ko ari ibyihebe bayihebeye, barangije barayirekura bayivamo. Turukumvikana? Iri jambo basabwaga kuvuga bararireka, bareka icyo bagombaga gukora, bariyicarira barategereza uti Imana niza
haleluya. Mbese niza kwano bandi Imana niza hano ikakora umuhanda niho nzahaca, ukananirwa gutambuka ngo ukomeze uce mu kayira gafunganye, bavuga ngo imashini n'izimana igakora umuhanda nibwo nzagira ute, nzahaca. Ariko se birakwiye? Mu gihe cy'intambara umuntu ategereza guca mu muhanda cyangwa aca mu nzira za bugufi zimufasha gutabara? Mvugire ngo amen. Zimufasha kwitabara cyangwa gatabara abandi, aca mu nzira za bugufi. Kabone ko iyo mihanda biri kubyiganiramo byinshi. Mvugire ngo amen. Haleluya. Mu buryo bwo mu mwuka ro mu ntambara z'abanyamasengo cyangwa igipimo Imana yashizeho ku muntu, hari ibipimo Imana yagiye ishyiraho, irangije ibona abo bantu bari baremeje kuyihebera bahita babirekura kuko intego zabo zari zidahamye, ndetse n'urwego bari bariho banga kuyiteranya cyangwa kugira icyo bavuga ngo batumvikana nabi, bagara ku byubahiro byabo barabikomezanya, kandi na bityo cyubahiro cyarayonze kiranashira, nyamara batanavugiye iki, bataniyebeye ngo bagaragaze ko bayihebeye, byibura bakomeze bagaragaza imbaraga zayo. Icyo gituma Imana itagira uko yiyerekana ngo yerekane uko yabishakaga, yiyerekana uko yabishakaga muri abo bantu, kuko bagombaga kubibyebe bakabigaragaza. Tugire ngo amen. Haleluya. Abagerageje kubigaragaza, Imana ishakisha ukuntu yabarinze, yashakisha ukuntu nayibarinda, irabarengera. Tugire ngo amen. Haleluya. Icya gatatu, abantu bari bariyemeje, Imana igikugize umwiyahuzi iguha ubushobozi bwo kumenyekana. Murabyumva? Munyumve neza. Ushobora kumenyekana ku rwego rw'igihugu, ukamenyekana muri ministeri, ukamenyekana mu murenge, akarere kose kakakumenya, ku buryo uba uri umuntu uzwi ndetse unakenewe. Murabyumva? Kugira ngo ube ikihebe ugomba kuba uri umuntu uzwi ndetse unagize ute, unakenewe. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nuba ngo kuya ngo bikebe uba wararenze ku rwego rwo kuba ari ibyo ubona bitagenda, ukarwana nabyo bucece, igihe kikagira ukavuga ngo mbishyize ahagaragaye. None ngiye kubirwana ahagaragaye n'inshake mve, kuko ibindi sinemera ko bibaho gutya ndavuze, ahubwo niyemeje kuvuga nashaka ngapfa, kuko ubona ibyo bintu bikurenze. Uwo muntu abageze nuba ngo mu buryo bw'umwuka, haleluya, mu buryo bw'umwuka ntabwo ushobora kuba umwiyahuzi utaraba ikihebe. Umanza kuba ikihebe, ukamanza ukihebera Imana, ukayikora mu buzima bwawe bwose mu bishoboka byose, noneho ukazagenda utera intambwe, Imana ikuzamura no mu bushobozi, ugenda umenyekana, hanyuma ukagera ku rwego rwo kubona hari ibintu bigomba guhinduka kandi bikomeye, ndetse n'amaraso agomba kumeneka bibaye ngombwa. Vugire ngo amen. Ugahagarika kuvuga ngo aya maraso sinjaka ko ameneka, ukitambika ukavuga nono ngenemeye ko ibi bintu byanga bikunambangana nabyo, ariko abantu bakagira iki, amahoro. Vugire ngo amen. Aho kabiki ukabubaye umwiyahuzi. Zengo mu buryo bw'umwuka umwiyahuzi abashobora kubatabara abantu benshi, akabahagaze mu buryo bw'umwuka, hari abantu benshi ashobora gufasha. Vugire ngo amen. Ku buryo avuga ngo aba bantu icyaba cyose ngo mbavuganire nagikora, ariko abantu bakaba amahoro. Oh haleluya. Icyaba cyose nagikora, ariko abantu bakabiki, amahoro. Mbese avuga na abantu hari icyo bataza, ariko njye hari ibyo nzi nzaba mu buryo bwose. Mvugire ngo amen. Kuba ngo ari cyo kuvuga nakivuga ngapfa, ariko sinakwemera ko bagira ikibazo mbareba. Vugire ngo amen. Haleluya, haleluya. None numva ngo uyu mwiyahuzi iyo yageze kuri urwego, niyo mpamvu n'icyo avuze aramenyekana ko yagize ute, ko yakivuze, bicyagira abamukunda benshi ndetse n'abamwanga benshi. Mvugire ngo amen. Haleluya. Kuko icyakora ntabwo agikora yitayeho ngo ku nyungu ze, ahubwo agikora yitaye ku nyungu z'Imana yo mu ijuru ndetse n'iz'abandi akorera. Haleluya. Turi mu ruhande rw'umwuka, twavuye, ntabwo turi mu ruhande rw'isi. Ushaka kumva ikirebe n'umwiyahuzi n'igisambo ukagira ngo turi mu twavuye mu ruhande rw'abo bantu b'umubiri, turi mu buryo bw'abantu bo mu mwuka, uko nabibonye mu buryo bw'iki, bw'umwuka. Vugire ngo amena. Haleluya, haleluya. None rero nukuvuga ngo byagaragaye, naje kubisobanukirwa n'umwuka neza ko uyu muntu w'umwiyahuzi, mvugire ngo amena, mu buryo bwo mu mwuka, iyo akoze igikorwa gikomeye, uyu muntu ntabwo aba ari umuntu usanzwe. No mu gihugu dushobora kugiramo abantu nga babiri cyangwa batatu gusa bashobora kuba biyahuze. Mvugire ngo amen. Ndetse no mu kinyejana
ushobora kubonamo ng'umuntu umwe w'indashyikirwa wabaye umwiyahuzi agakora ibintu abantu batigeze kugira ute gukora mu buryo bwo mu mwuka. Iyo apfuye rero ntabwo apfa ngo birangiriraho, hari abandi basigara bikoreye umuzigo wo kuba bakomeza ibyo yagombaga kugira ute gukora, kugeza igihe hazavukira undi ugomba gukora ikintu gishyitsi. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Ariko iyo adapfuye hari n'ubwo umwuka ategura cyangwa Imana igategura cya kintu ntaramuka apfuye, mvugire ngo amen, kigahinduka kandi ndapfe, kubera yuko Imana ibona ko ishaka kuzamwifashisha gukora ibindi, cyangwa Imana ishaka kumenyekanisha. Iyo uko ibishatse niko ikora, uko ishatse kwimenyekanisha niko igira ute ibikora. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Ariko iyo uyu muntu adapfuye, Imana imukoresha ibintu by'ubutwari, ndetse n'abantu bose babona ko ari Imana yo mu ijuru ikomeye. Haleluya, haleluya. Iyo rero uno muntu apfuye, yabisobanura yuko, mvugire ngo amena, amenya amaraso ye kubwa bya bintu yahagazeho ku Mana. Mbese ni ngaba yiyemeje gupfa akubera Kristo, agatanga ubuzima bwe kubera nde? Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mvugire ngo amen. Mbibutsa ko nino soma ndi kurirangiza, umutwe waryo ufite indege ivuga ngo mutware indwaro zose z'umwuka kugira ngo mubashe gutsinda Satani ku munsi mubi. Mvugire ngo amen. Harimo kino cyigisho, akabamo n'ikindi cya kabiri ndetse n'icya gatatu. Iki ni icya mbere, iki ni icya mbere Imana yishuye, hakurikiyeho n'ikindi ndekereza ko mugenda mubyumva. Mvugire ngo amen. Ndetse n'ikindi nacyo kiri mu nzira kandi kirahari. Mvugire ngo amen. Kandi ndekereza ko uko Imana igenda yishura mugenda mubimenye. Mvugire ngo amen. Kuko tuba turi kumwe mugomba kubimenya. Haleluya. Ariko by'umwihariko ibi bintu, kimwe muri ibi n'ibyo ngibyo bikurikiyeho, Imana yambwiye ko bikeneye kubwirwa abantu muri iki gihe, ari abantu bahari ndetse n'abantu bagomeje kubaho, ndetse n'ibintu bizakenerwa mu bantu benshi. Mvugire ngo amen. Ariyo mpamvu mu buzima bwawe ugomba kuba umutagabamera, cyangwa se ukaba umuntu ukomeye niba ubyumvise mbere ugakomera. Haleluya. Ndetse ukaba wabisangiza n'abandi uko ushoboye kubivuga, nawe ukawagira wabibwira. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Kuko si ibintu byo kugira ubwiru. Ariyo mpamvu Celestin warabizi, narabyanditse, ndimo ndabyandika, kandi ndashaka ko tuzabikoresha tukabyandika n'imashini tukabitegura neza ku buryo bishobora kuzaba mu buryo bw'ibyumba by'amasengesho, abanyamasengesho bakabihugurirwa bakamenya gukomera. By'umwihariko ibintu bikenewe ku bantu b'abanyamasengesho bemera ko Imana ivuga. Mvugire ngo amen. Bemera ko Imana ivuga, bemera ko Imana iriho kwikora. Abo bantu bavugana n'umwuka w'Imana, abo bantu barabikeneye. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Imana ibagirire neza kandi bashyigikire. Mu gihe cyacu rero dufite igihe gikomeye. Uyu munsi viziyo tugezemo, cyangwa se aho Imana igeze imbishurira, birenze uko mwe mu bitekereza. Mukomere mu mbaraga z'Imana. Icyigisho cya mbere nuko cyavugaga ubyakire kandi ubikomeze. Uwiteka Imana agoye kubikomeza, umwuka w'Imana agoye kubikomeramo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Imana ibagirire neza. Reka nifashishije iyerekwa nabonye mu minsi ishize, mu kwezi kwa munani. Mvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Hari indirimbo nakoze, reka nyisorezeho hanyuma kugira ngo tubone uko dusenga. Ndarangiza uhita upfukama, mupfukame hanyuma dusenga niki Imana. Niba ukeneye imbaraga koko, niba ukeneye ubwiza bw'Imana, urahita upfukama. Mvugire ngo amen. Haleluya. Haleluya. menye ko abibihe
bibagirwa vuba, iyaba bari bibuka bakwibuka ibyashize. Menye ko ab'iki gihe bibagirwa vuba, iyaba bari bibuka bakwibuka ibyashize. Ibyashize iye birakomeye, ukurota inzozi mu bitekerezo ubona. Ibyashize iye birakomeye, nko kurota inzozi mu bitekerezo ubona. Dutabare Mana, iye turengere, ibyahanuwe ibyo birasohoye. Dutabare Mana, iye turengere, ibyahanuwe ibyo birasohoye. None se ko mbona abantu bibagiwe ibyahanuwe n'ibyo bibasohoyeho. None se ko mbona abantu bibagiwe ibyahanuwe n'ibyo bibasohoyeho. None se bazongera ngo Mana turengere, kandi barabwiwe bakiziba amatwi. None se bazongera ngo Mana turengere, kandi barabwiwe bakiziba amatwi. Dutabare Mana, iye turengere, ibyahanuwe n'ibyo birasohoye. Dutabare Mana, Mana we, iye turengere, ibyahanuwe n'ibyo birasohoye. Ndabona abanyabwenge ndetse n'ab'uburanga, n'abandi bakomeye babuze iyo bagana. Ndabona abanyabwenge ndetse n'ab'uburanga, n'abandi bakomeye babuze iyo bagana. Ayimbega kurira, ayimbega gutaka, amarira ya benshi yahindukanga imigezi. Ayimbega kurira, ayimbega gutaka, amarira ya benshi yahindukanga imigezi. Ayimbega kurira, ayimbega gutaka, amarira ya benshi yahindutse ng'imigezi. Dutabare Mana,
ayiturengere ibyahanuwe nk'ibyo birasohoye dutabare mana we ayiturengere ibyahanuwe nk'ibyo birasohoye dutabare mana ayiturengere ibyahanuwe nk'ibyo birasohoye mana uruwera ntushaka ko abantu bawe bibagirwa ntushaka ko abantu bawe bareka gukiranuka ntushaka ko abantu bawe bareka iby'agakiza ntushaka ko abantu bawe baguma mu bujiji ndasenze cyane ngo umwuka wera amanukane imbaraga zikomeye amanukane ubwiza amanukane kurengera imitima y'aba bantu haleluya twari turimo twibukiranya igice cya mbere cy'iyerekwa cyangwa imbuguro watanze kugira ngo buri muntu akomeye nyamara buri muntu akwiriye kuba mu mwanya wawe bitewe n'umwanya arimo agasaba imbaraga kubera yuko igihe cyacu gihita vuba nk'inzozi mbese kiduhitanye nacyo desitaya turasenze kugira ngo buri muntu amenye icyo akwiye gukora ndetse abe mu mbaraga zawe ye kwitiranya imbaraga zawe ndetse ye kwihugiraho ahubwo yambare gukomera uretse n'ubu bwoko bwawe sengeye ababishopu batandukanye sengeye abashumba batandukanye sengeye ba musenyeri sengeye mana silokade vonesitaya hereza abantu bawe imbaraga aho wahaye imyanya yo kuba bagira icyo bamara yo bagira icyo bafasha abandi yo kuba bagira mwami aho bageza ayinesitante abandi baha imbaraga kugira ngo bagere mu mwanya ushyitse maze bakore ibishyitse ndetse n'abananiwe ubahe gukomera haleluya hereza abakristo imbaraga bakomere bahamye imbaraga z'Imana nesitante tu de stage haleluya la la bosa lokra hedo sabone dra ndasesa desedo drayini imbaraga zawe zibonekane n'abantu bawe mwuka wera bashyigikire mwuka wera ture muri bo mwuka wera hembura ubuzima bwabo la siloka dose anta hese bonta sido babo sidray anto desedo kea dosa lobe vadi sadola bobe entraine ni sante bose draye ndasenze kugira ngo abantu bakomeze haleluya bambica imbaraga ugire neza abakobwa ugire neza abasore ugire neza ababyeyi bakeneye imbaraga zikomeye izina ryawe rigahabwa icyubahiro bakeneye gukorera imbaraga zawe rayine selo drayini uko wari ejo n'uyu munsi ni kuri bakeneye kuguhamya nk'indumwa bakeneye kuguhamya nk'abandi baguhamije la yenesitante tu desitante mine vone desitante